No need for dollar to you. Love and humanity, hello. Just give a helping hand, hello. If clear visuality, hello. Just need a helping hand, hello. Dunia ni yetu. Shadia ntumuzi, uramuzi, ndumva yaraje hano hari. Aravuga ati uriya musaza mugende mumugereho umusure. Ubwo rero nirwo rwego tugusuyemo. Tuba twaje mu bindi ariko tukavuga ngo reka natwe nawe tukugereho. Rero ubwo wa mugani tubona urimo gukira buhoro buhoro ni amahoro. Ese wafashwe gute? Ubundi nagiye kwa muganga indwara barayivura. Ubundi mu Kinyarwanda. Yego. Ni ukuvuga ngo uri mu kwivuza mu Kinyarwanda? Ntabwo byoroshye. Byaranze kwa muganga. Ubwo ni ukuvuga ngo kugeza uyu munsi ntabwo uzi indwara urwaye. Ubwo ni ibibazo mu Kinyarwanda nyine. N'Abanyarwanda ntabwo bigeze bakubwira ngo urwaye gute, bimeze gute? Barabimbwiye ni nk'ibyohera. Uko biri ninga no ngubu yenda mu kubona ko ari kugera hanze. Naho kiriya gihe nabwiraga mwiki. Yararembye cyane. Yararembye cyane. Yego. Harya hano ubana n'umuntu na mukecuru n'abandi bana bangahe? Abana b'umwuzukuru wanjye yasanze n'umukobwa wahabaga nawe yari yarahukanye nawe yarasubiye. Yasubiye. Ubu nuba muhabana muri babiri. Twenyine. Nta twuzukuru. Abuzukuru nyine ubwo yisangiye nyina biba hariya haruguru. Yari kubaraza nyine bakongera bagasubira mu ngo iwabo. Ariko bari hariya hafi. Aho habaga i Kigali. Nabo baza kuza kuba hirya aha ngaha. Yego. Abana baraza. Bo rero ni muri urwo rwego hano hari ibyo twabazaniye. Ni ibyo kurya no kunywa, hari amata, hakaba ikarito y'isabune n'ifu y'igikoma n'isukari ibiro 10 urayibona, n'akawunga urabona ni ibiro 10 n'umuceri ibiro 10 n'amavuta. Ni ukuvuga ngo buriya iyo umuntu arwaye akenera kubaho akarya, ubundi iyo utariye ntabwo wanakira. N'iyo miti bayiguhaye ufite inzara ntabwo byakunda. Rero nk'abantu b'abasaza biba ari ngombwa yuko nibura hari icyakorwa kugira ngo nibura niba urimo kwivuza udashoboye kuba wagenda gukora, nibura ubashe kubona ibyo kurya bya buri munsi, nunivuza ubashe kubona uburyo ukira. Ubundi umuntu yivuza atarya ntabwo byakoroha. Ubwo rero ni ukuvuga ngo Shadia yakudutumyeho tumugende mu munsi uhurize, sibyo? Nirwo rwego rero tugeze hano kugira ngo ubutumwa bwe bunakugereho. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ubutumwa bwacu bwari ubwo. Ubwo ni ukuvuga ngo tuzongera tugaruke n'undi munsi, kuko niba muri hano natwe duhari nta mpamvu tutazakomeza kubasura, tumenye ibibazo mufite. Kuko urabona n'ibyo tugiye gukorera hano tuzadutuza kenshi, tuzadukomeza duhure, tumenye ibibazo bihari, kuko ntabwo twacumbikira umuntu ngo nitumara kumucumbikira birangire tutazi ngo abayeho gute. Burya ntabwo kuba hari ugutura kuba witwikiriye gusa, ntabwo wakwitwikira utariye ngo ubuzima bugende neza. Tutura n'utwanyu ni abaturanyi. Nuko rero rwose ubwo nuvuga ngo mwakire ubutumwa bwanyu nubwo ngubwo kandi murwara ubukira. Yego. Uko biri kose urabona niba yararyamye atabyuka. Oya arafata ifu asonge bamukorera agakoma n'isukari. Arongera yiyondora. Harimo n'isabune. Murabizi turi muri Covid. Bisaba gukaraba kenshi cyane. Rero iyo ukaraba kenshi cyane isabune ishira vuba. Icyo gituma buriya tuba twazanye isabune. Isabune ntabwo ari ibiribwa ariko ni urifasha umuntu kugira isuku ubuzima buzira umuze ugakomeza ukabugira. Nanone ubona aya mata ni ingenzi kuko ukuntu ameze gutya. Ndavuga aya yo hasi kuko ndabona afite na garanti nini kuko azakomeza agenda anywaho buhoro buhoro. Azarangira mu kwa 10. Tuzakomeza tujye tuba turi kumwe kuko hano tugiye kuhaza inshuro nyinshi cyane muri iyi minsi. Tuzishima nidusanga noneho akabando bagashyize hasi mu gutambuka. Ubasha kujya mu rutoki noneho ugashangurura. Tambagira gitura. Ni ngombwa buriya kurya ni ngombwa. Yego. Ko rero rwose mukomeze murwara ubukira. Turaduhora tuvugana, turamenya. Kuko uriya avugana na Migi, iyo Migi yamubwiye natwe aratubwira tukabimenya. Mushatse mwabishyira mu iyo sukari yagize ushobora kuyimena. Hari ahantu yaterura ni hejuru. Terura munsi biterurire rimwe. Reka mbere. Iyo hasi nayo ifite umuze. Reka terure imwe, reka terure imwe. Yakumurira utagifite imbaraga. Birihuta. Birabujegeze. Ariko nanone iyo yitaweho iragaruka. Uko biri ngubu byibura ari gusohoka anatambagira. Ubu na telefone muracomeka nta kibazo. Ya. Hano ni sawa ariko. Byose bizagenda neza. Let's come together to heal this world. No need for dollar to heal this world. Love and humanity. Hello, just give a helping hand. Hello, give clear visuality. Hello, just need a helping hand.